Prince Kid na mbere yuko atangira Miss Rwanda turaziranye turi inshuti njyewe nawe ariko icyaha akurikiranywe aka kanya akurikiranyweho ntabwo ari icyaha cyo kuvuga ngo yafatanyije na kanaka na kanaka ku buryo Joel ashobora kuza kuri iyo liste ni icyaha kinundi bagiye kumenya ibyabaye cyangwa se ibimukekwaho nanjye nagombaga kuba bagombaga kumenshoninga cyangwa se nanjye uwo munsi bagombaga kuba nayitabye sibyo uko bitarabaye ikibazo ahagazemo aka kanya ndimo kumwumva nanjye nakigwamo nawe wakigwamo biramutse ari byo nuko tutabizi neza kuko ntabwo icyaha kiriya muhama sibyo ariko Jean Paul agiye kwataka akavuga ngo ni yamugambanye nashakaga kugira ngo Jean Paul abe ari kuno space avuga uburyo nagambaniye Prince Kid atanga ibyo bimenyetso sibyo avuga uburyo mu bugenzacyaha bamuhaye amakuru yuko ngo natorotse igihugu nimba ari umuvugizi nimba bo badashoboye kuba babyivugira nimba bo nabo hari hamagara bahaye Joel ntayitabe nifuzaga Jean Paul cyane hanyuma ya Joe wenda kubera ko Jean Paul tutamufite ntabwo tumutindaho cyane kuko byarangira n'ubundi dukomeje kumwibaza ka wenda yego ndakumva ibyuvuga ndabyumva ko afite ibyo yagiye gutangazaho reka wenda nongere ngerageze ahubwo kandebe nambaye nabwo ukanya na mwana none se online aka None se Joe umva nkubaze uranyumva yabara ko kuko nanjye naguhamagaye mu masaha ngira ngo washize nk'isaha imwe cyangwa amasaha abiri barambwira ngo ni 20 hanze y'igihugu ngo turagukata amafaranga 20 ngo nabiri ku munota so ubundi uri mu Rwanda cyangwa uri mu mahanga ndi mu Rwanda kibagabaga uzi wanjye inshuti yansuye umuntu dusurana turavugana turazi n'undi turabonana kenshi none kubera iki nimero y'umuntu ayamagara bakamubwira ko iri hanze iyingiyi ya MTN nimero ya MTN nubwo natatanye mbikubwira na sitati zirahinduka mfite urugo hari ibyo urugo rwanjye rukora cyangwa se ngiye n'umufasha wanjye hari ibyo dukora ashobora kuba ari nawe ufite indi telefone okay so wowe ntabwo ari mu Rwanda cyangwa ni nshaka kubivugaho cyane ibintu bya famiye yanjye ndabyumva ntabwo nshaka kwinjira muri privacy ya famiye ahubwo ni uko wenda nk'ubu ngubu urumva niba avuga muri RIB baramubwiye ngo waratorotse n'undi muntu akaba yaguhamagara nawe bakamubwira ngo nimero iri hanze hanyuma wowe uti kibagabaga urumva umuntu ashobora guhita atekereza ko n'ubundi ushobora kuba n'undi turi kuvuga kuri space wenda wibereye mu gihugu cya kuza papa yes RIB yabwiye Jean Paul ngo Joel ntabwo ari mu gihugu Jean Paul ninde muze kutuzi ndabizi ngira gusa ntabwo yasaba amakuru nk'umunyamakuru ngo niba kugira gutekereza aho tuvuwa alo hanyuma akamubwira ati Joel ntabwo ari twaramushatse twamuhaye convocation yitaba bucya agenda simbizi iyo tugira amahirwe nayo tukaba tumufite ahangaha wenda afite kweri dusobanurire none se Joe mukanya dutangira wavuze uti ibyo bintu bya ruswa y'igitsina ngo warabyumvaga mwe mwarabyumvaga mukabikoraho iki mwarabyumvaga bigakomeza bikagumaho ngaho mwarabyumvaga bikagenda bite kubera kwidosiye twagiye kubona tubona Prince Kid ngo baramufunze ariko ari ibintu ubundi byagiye bivugwa bikavugwa ndetse benshi muvuga no muri Miss Rwanda wamubaza ahubwira ati ibyo ni ibihuha ariko kuba mwarabyumvaga bikarangira uyu munsi biri mu nkiko mutarigeze mubivugaho mwe bw'icyo gihe ntabwo wenda byaba harabagiye bafata ko ari uko kwako n'umuntu avuga ngo ndi mu bintu runaka kandi bimpa amafaranga bimpa umugati byari byose byavugwamo nzicecekera nyine ngo meze nirinde mwebwe ko kimwe abyumvaga bivugwa bikarangirira mu kubivuga twabyumvaga bivugwa se nakubwiye yuko popote ahura aho ngaho buri muntu wese uzikuzi kuri popote ashobora kuvuga uko abishatse sibyo kuri waburigizi uzi kutangwa n'ibyo tabi sibyo so nakubwiye ko ikigo nka Rwanda Special Backup ni ikigo cyagombaga kugira comments nyinshi zikirebaho cyane cyane ko ari ibintu bijyanye n'abakobwa none ari indi rushanwa ry'ubwiza
So kuvuga ngo habagamo ngo amaruswa y'igitsina n'ibiki necereza yuko icyo gihe byatangiye kuvugwa icyo gihe byahereye bivugwa aba agageje ku kwizezwa ibintu niba bibone kubera ko mbese bitabiriye irushanwa icyo gihe bajyaga kubigaragaza ariko nakubwiye ni ikigo cy'abayatake ni ikigo cyinjiriwe n'abantu benshi ni ikigo cyavuzweho n'abantu benshi uko bishakiye urumva ariko aka kanya natanye mbikubwira ni sinshaka no kuza kuvuga kuri kidi cyane kidi ntabwo urubanza ntiyari yafite sinzi ko arabivuga aracyarimo aracyari umwere ni nayo mpamvu rero tutaribuze kuza kubikoze cyangwa se kandi ibyo ngibyo nimba narakundaga na Prince Kid nawe ufite umukoresha wawe abantu bose bari ahangaha bafite abosi babo ntabwo umenya gahunda zize umunsi ku munsi kimwe n'uko n'abatamenya izawe muhurira mu kazi mugakora akazi mugatandukana ibyo bindi bibazwa we cyangwa se ngiye ku giti cyanjye ntabwo najya kuvuga ngo ibi n'ibi nabiriho none se nk'ubu hari ibyagiye biza mu rukiko ariko nyine bifite imizi y'igihe cyabangirije mbere y'uko banamuta muri yombi hari nk'iriya audio yagiye hanze irakwirakwira ejo bundi numvaga ntabwo bigeze bahakana ko iriya audio ariye nawe ntiyayihakanye ahubwo icyo yahakanaga ni kuvuga ngo ese nk'ubu niba bavuze happiness ntabwo n'abavoka bibasobanura bati ntabyo kugenekereza biba mu miburanishije imanza z'inshinjabyaha niba ari happiness kuki mubyita ko ari iby'igitsina kandi atari byo bavuze ariko muri iyo audio Prince Kid akumvikanamo avuga abwira umukobwa ngo namurwanye ngo nakurwaniriye ngo from A ngo kuva kera iyo ubwo bushuti uko gushudika ukuntu yavuga ati narurwanye narakurwaniriye none wowe unyimye ibi akanatangamo n'ingero muri iyo voice note ya ndakosinzira ngo bari kumwe muri recording avuga ati na Jolly urabona ko namufashije arazamuka nawe ubyemeye bya ushobora kugira ahantu ugera ibintu bijya kumera nk'ibyo ngibyo izo stories namwe zabatunguye zagiye mu itangazamakuru gutya abantu bafashe iriya voice note bagakwirakwiza cyangwa hari utumenyetso mwabonaga na mbere yuko ibyo kumufunga biba rukundo ntabwo ndibuze kuvuga ngo iriya yarasohotse yes yarasohotse narayumvise nawe ndi barayumvise nk'uko twesanga twayumvise ariko ntabwo ndibuze kujya muri pozi yo kuvuga ngo narabyumvise ni Prince Kid wavugaga avuganaga na Mweto yenda si na Mweto yenda si na Prince Kid ntabwo mbizi neza yenda nyuma hagize ubushinjacyaha cyangwa se urukiko nirumara kurangiza ikibazo cya Prince Kid nibwo nakubwira ni nabaye shoke naratunguwe kubera ko nzaba namaze kubona yuko popoti na nta kintu kimwe numva navuga kuri Prince Kid uyu muntu ufite mikoro se uwo ni nde Jean Paul Nkundi neza wo kuri Dallas aha muhe mikoro rwose ahubwo si we wabuze kuva karese muhe mikoro ese ni uyu nguyu nuwo nguwo joel yavugaga ngo yaramuhimbiye ngo yaramubeshye jean paul amuzane rwose nazame n'umuceri nazame n'umutora w'ibuhashye ndamwemeje okanze turebe hari n'undi witwa peter uri gusaba ariko reka tubanze twakire jean paul Nkundi neza naze hano naze mubwire ibyo yaregwa n'ibyo bamureze byose yisobanure ubwo iyi ni kubera iyi recorded uraza kubuhereza ntuza nani jo wenda ubwazagira nawe verisiyo yo kwisobanura jean paul jo aracyahari ni uko ari lisena ariko ngira ngo arabyumva nakenera mikoro nayo mukanya turayimuha urakoze cyane reka nze muhe ikaze n'abandi bose baje none aha ngaha
Jean Paul nkunzi neza umunyamakuru w'ikinyamakuru Jalas TV no kubatari bamuzi ni umunyamakuru rimwe na rimwe avuga ko akora nuza janvier popote ya mu introduction umuntu ukora ibiganiro bya entertainment ariko njewe uko mubona bambona kenshi njya mu bintu bya justice gukurikirana imanza kugira ute n'ibindi byose noneho rero uyu munsi nko kubona Miss Rwanda Saga Joel Rutaganda clears the air ubuvuga ngo wari umunsi wo kugira ngo Rutaganda nk'umuntu wabaye umunyamakuru muri Miss Rwanda duhe version y'ibyabereyemo ibyahabereye kugira ngo nubwo ibintu bikiri mu nkiko kugira ngo nyine atange version ye nk'umunyamakuru nk'uwahoze ari umuhuza w'itangazamakuru na Miss Rwanda mu bihe bigiye bitandukanye. Jean Paul rero ntuza agifata ijambo Joel Rutaganda yavuze ngo mbere y'uko agira ibintu avugwa yibasiwe n'umuntu bita Jean Paul avuga ko abizi ko yahunze igihugu avuga ko biriya bintu byo muri Miss Rwanda ibintu byahakorewe ibintu byavugiwe wowe ubwawe wamushinjije ko yari abizi yari abifitemo uruhare ndetse uwitwa Joel Rutaganda ariwe wagambaniye Prince Kid. Ubwo rero twagerageje kugushakisha turagushakisha ebana amatoroshi twayatunze mu nguni zose z'umujyi wa Kigali turakubura uyu ubu ngubu ko ubashije reka ko ari byo byari byanatumye Joel Rutaganda yanga gutanga version ye ngo kubera ko utari uhari ndashaka kugira ngo nawe njye nta nubwo nigeze nkurikirana ibyo ngibyo wari waravuze nubwo ntari nyirurugo hano Jean-Pierre Popote bifateguye nkunze ariko ngerageje kuguha ishusho kugira ngo ubone nazi nawe aho twari tugeze nubwo ntuze yari igiye gusoza urakoze cyane kubanza arahari aro mwiriwe nkundi neza welcome yes urakoze Popote amakuru ni ubutengamare burimo buraganje uravuze ngo ajya avuga ko akorera hehe ujye ukora introduction niba ibi iki kiganiro ndatekereza ko atari show business ni ikiganiro gishobora kuba gikurikiranwe n'inzego zirenze abo muri kubona hano kuri uru rubuga mbere na mbere nibwo nkigera hano introduction ukoze ni iyihe wajya avuga ko ari ntabwo ari njye wikoze Jean Paul ikoze nde ni Fabrice yavuze ntuza avuze iyo Jalas TV kubera kongera ngo wenda yarebye ikiganiro wakoze kuri Jalas TV ariko wenda nabwira abantu ko uri n'umunyamakuru ku Museke njye nkunze nk'umunyamakuru wo ku Museke bavugaga nyine urumva bakubwiye Joel yagukomojeho bitewe na kiriya kiganiro watanze ariko nanone nibutsa abantu ko nyine nk'uko umuvandimwe yari abivuzeho ko uri n'umunyamakuru w'inkuru z'ubutabera tubona inkuru nyinshi zo mu nkiko niko tukubona ya ariko wenda ushobora no gukora introduction yawe uko wakwivuga simbizi okay ubwo arashaka profil cyangwa uyu mugore batuvuga okay nta kibazo duhere kuri profil ego kugira ngo ibyo uza kuvuga abantu bamenye ngo ninde urimo kuvuga no amazina yo yavuze ntabwo avuze ngo ni nko gushidikanya ko umuntu yaba ari umunyamakuru aha cyangwa ahandi naciye ku gihe 2021 kuva mu kwa gatanu kugera mu kwa mbere hagati numva nahamaze hafi umwaka nahagiye mvuye ku Museke uyu munsi ndabona umunyamakuru wandikira ikinyamakuru cyitwa Bwiza ariko tujuru hose ni mu gice cy'ubutabera nta na hamwe nanyuze nk'umunyamakuru wa siporo cyangwa wa show business hanyuma ubu nibwo nagera hano mu by'ukuri ntabwo nzi ibijya imbere ntabwo nzi aho biva sinzi naho bijya usibye ko ndi kubona abantu benshi bariho nubwo ntazi iyo biva n'iyo bijya gusa nari nabonye posta ya Popote kuri Twitter avuga ko aza kuvugana na Rutaganda ubundi mu mategeko y'itangazamakuru birashoboka ko aho hamwe wavugiwe ibyo utemera niba uri imbere mu gihugu birashoboka ko wahaza ukicarana n'umuntu mukabivuga akongera akabisubiramo uhari kuko kuvugira kuri Jaras ukisobanurira kuri Popote ntabwo biri muri profession cyakora Popote mwemereye ikiganiro n'ubwo ubundi ntabwo njya ntanga ibiganiro ariko Popote mwemereye ikiganiro kizita ku cyo ashaka kuri iyi point adaca ku ruhande agusha ku ntego ariko ndakimwemereye muri rusange kugira ngo bikureho n'agacu
Hanyuma umuntu wese ufite amatsiko kucyo yifuza kubaza ndatekereza ko hatazamo imvugo nyandagazi imvugo zishobora gutuma umuntu acaho akigendera mu buryo bugenga umwuga w'itangazamakuru ntekereza ko hano na benshi bariho ari abanyamakuru ndatekereza oya harimo ni baravanze harimo yego n'abanyamakuru barimo ariko na benshi batari abanyamakuru okay. Da wenda waruvuze ko utazi ikiganiro ukuntu cyatangiye ubundi ikiganiro cyari ntuza like Joel Rutaganda nk'umuntu washinzwe itangazamakuru imyaka myinshi muri Miss Rwanda imyaka myinshi wagira ngo ni imyaka ijana muri Miss Rwanda amazemo imyaka 2018 2022 tubivuge gutyo niba ibintu tujye ibintu tuvuga biri mu ari iriganisha ahanini ku mategeko cyangwa se n'ibyakozwe mu buryo buri tekinike uwitwa Rutaganda Joel mu buryo bw'akazi abaye muri Miss Rwanda nk'uko yabyivugiye kuva 2018 kugera 2022 rero niba nta gihindutse ni ikigo akoreye mu gihe cy'imyaka 4 Miss Rwanda ubwayo yatangiye 2019 bivuze ngo hari imyaka nk'umunani oya hari imyaka nk'umunani cyangwa 9 atarayirimo yararimo nk'uko natwe twayibayemo nk'abanyamakuru bagiye bakora inkuru za reportage zivuga kuri Miss Rwanda ndatekereza aho hantu niba tujyana mu mbwire uyoboye wa hostize cyangwa se moderator ninde ingewe okay intro niba mbeshye muvuge mutahora urabeshya yamaze imyaka 10 ariko ngewe nzi ko Jean Paul karame ntabwo ubeshye wenda navuze imyaka myinshi wumva nuko isi uvuga ijana ariko nubundi ngira ngo ibintu byinshi birenze iki niyo cyarenze kimwe bikaba byabaye 2003 bindi bwa byabaye byinshi so ntabwo ari ikibazo cyo wenda cyo kuvuga ngo okay umuntu ashobora kuba byinshi kumva wenda 10 cyangwa ijana cyangwa iki wenda nk'uko umuntu yabyumva ariko nk'uko wari ubivuze nyine hari imyaka Miss Rwanda 2009 ntabwo yabaga muri iyo timu ibitegura 2012 ku gihe cyanuza cya Kayibanda Mutesi 2014 ku gihe cy'abantuza cy'aba Colombe 2015 ku gihe cya Doriane n'ibiki so aho ngaho ndibwira ko wenda twakoresha imvugo zitandukanye ariko zidasobanuye ibintu bitandukanye so ndatekereza noneho sinzi ibiganiro byavuzwe kuri Miss Rwanda ariko by'umwihariko byitsa kuri Rutaganda Joel uyu munsi bishobotse twakoresha amazina yacu azwi ari mu byangombwa niba nawe ushobora kuba utitwa popote ariko izina rizwi ni popote kugira ngo ibintu nibiba ngombwa bizagere na fakte mu gihe runaka oya amazina yacu ariko arazwi okay iwe nta kibazo amazina amazina njye nabazo okay so nishimiye kujoininga timu abari mu gihugu imbere ndabona ari saa 3:24 sinzi abari hanze y'igihugu ari ryari ariko hano mu Rwanda ni mama saa 3 ije so rero popote turi kuvugana uyu mwanya ni popote yes popote ushobora okay yes okay ushobora kwinigura ukabaza uwitwa Nkundineza Jean Paul umunyamakuru wigenga ukorera ibinyamakuru birimo Umuseke birimo Bwiza ntabwo jarasi nyikorera nk'umunyamakuru no nyikorera nk'umuntu batumiye nk'uko nawe uzantumira nkaguha my opinion ahubwo mukanya sinzi ibintu tugeze kuvuga tunakomoza no kuri ku okay Joel yavugaga nyine ko utari umunyamakuru wa showbiz hanyuma sinzi ubushize nabona ahubwo ndi umunyamakuru wa showbiz aho turi kumwe nishuro nitabiriye Miss Rwanda nazitabiriye nk'umuntu ugiye kureba uko igitaramo kiki kimeze ntabwo nakitabiriye nk'umuntu uri mu kazi ubwo nese ushobora kwihuta noneho mukarasa ku ntego pe yego icyo navugaga ni uko sinzi ubushize nabonaga wait yari ibihe bya Rose Muhando nabonaga ikiganiro kwa Rose Muhando ariko ya warungo niba ari ushinzwe n'ubundi by'itumanaho muri hoteli imwe oya nuko nawe ufite ikigo ukorera ku ruhande ya ibyo ni ibisanzwe so icyo rero twavugaga icyo twavugaga ni ukuvuga ngo Joel mu gusobanura urumva gahunda yari uko nyine kuvuga Miss Rwanda nk'umuntu washinzwe itangazamakuru mo hariya ibintu ukuntu byagiye bigenda ese we yabibonaga gute ese ni ibiki abantu ba
like ibintu nk'ibyo ngibyo kuko ngira ngo ntabwo wasanzwe ajya mu itangazamakuru kuvuga kuri no dossier ya y'ibintu byo muri Miss Rwanda hanyuma ariko muri muri introduction ye avuga ko we nkundi neza Jean Paul wagiye uramwataka uramufata umubeshyera ibintu kuri YouTube nyine umuvugaho ibintu bitari byo avuga ati rero uri umuntu kugenda akajya hariya akajya kumbeshyera ibintu akajya kuvuga ibintu bitigeze bibaho ubwo nyine yabivuze nk'uko ikoma ariko avuga ko nyine abantu bagombye kujya bavuga ibintu bahagazeho ariko mu byo yavuze harimo no kuba ngo muri icyo kiganiro ngo waravuze ko ngo Ribu ngo yakwibwiriye ko ngo Joel ngo yahunze igihugu ngo kandi ngo we akavuga ko atahunze igihugu ko yibereye mu karere ka Gasabo ko atigeze ahunga soko we mbese muri icyo kiganiro wakwirakwijemo ibihuha niba namwumvise neza ubwo rero niyo mpamvu uje bagatumvuga bati intu za ngundi neza araje ariko ubwo nyine ntabwo yari yakuvuzeho nyine mbere udahari yego wasoje yego ibiganiro nakoze nibyinshi bivuga kuri Jory ofete na byise trio Rionise Muheto Jory na Joel niba hari akantu yaba yarakase kavuga ko Ribu yambwiye ko yahunze igihugu bibwiwe na Ribu kuri serie tuvuye kuri Twitter niba ari imbere mu gihugu twareba ahantu duhurira tukagira debate hanyuma icya kabiri wambaza ni ikihe Simbizi niba wenda ari uko twacyanzura icyo kubera ko niba avuga ngo wagiye kuri YouTube uramusebya none n'ubu ngubu ukaba utabivuze uburyo yagambanye ijambo gusebya wagenda gahoro ukavuga uti hano waramusebeje hasobanure impamvu na hano waramusebeje uhasobanure impamvu ntabwo ashobora gukorera amakosa kuri Twitter nuko duhamagara na kuri koro turi benshi mba mu nkuru z'ubutabera nzi icyo inyuguti isobanuye nzi icyo ijambo risobanuye kandi amagambo arushya ihamagara mbabarira ugende gake icyo yise gusebya hanyuma tuki gisubize kuvuga ko yagambaniye Prince Kid kandi ataramugambaniye urabikura he imvugo yaho nta nubwo njya kure y'ibyo navuze uyu uwo mugabo mbere na mbere mu buryo bufatika ntacyo dupfa ntabwo ari umwanzi nta simba muri showbiz mu buryo bufatika ahubwo Rutaganda yaratunguwe ko yakumva ko ari njyewe winjiye muri kese mu kibazo cye kubera impamvu imwe Rutaganda twakoranye ku museke imyaka irenga itanu Rutaganda ni umuntu wansuye mu rugo aho nagendaga nimukira hose ni umuntu w'inshuti ni umuntu wakoze ubukwe ari kubutegura araza arambwira ati ifite ubukwe ngira inama nk'umuntu w'umusaza so kuba naremeye kuvuga kuri Rutaganda ni uko ntemera igikorwa icyo ari cyo cyose cyashyirishamo umuntu uwo ari we wese mu buryo bumwe cyangwa ubundi urankurikira rero ntabwo Rutaganda ntabwo namwibasiye ahubwo we nubwo nza kubigeraho we ibyo yavuze bigize n'icyaha mu nyandiko ye yakoze uyu munsi ifite kopi keretse niba atari we wari ufite izo mbuga nkoranyambaga ariko aho nkura ko Rutaganda ari we uri inyuma y'ibyagambaniwe icya mbere ni uko yari ashinzwe itangazamakuru muri Miss Rwanda icya kabiri ni uko uyu mugabo nubwo yavuze ko ari mu gihugu imbere ntabwo tuzi aho aherereye mu by'ukuri ahaguye mu gikari cyangwa uraruhagiye kafiyu yavuyeho nuhamenya wowe uzahambwire nge nzahamusanga ariko yavuze ko hari yavuze ko akibagabaga ntabwo ari hehe se muwuhe mudugudu umudugudu ibyo bya telefone biri hanze nta n'ibyo ashaka nambwira umudugudu arimo ambwira akagari kibagabaga ni umurenge wa Kimironko ari mu mudugudu wuhe akagari n'ikibagabaga ari ku bitaro se ari ku rukiko se ari ku musigiti w'abasilamu se ari hehe atura ari hafi yo kwa Fande Kabarebe se kibagabaga ni popote nawe utuye mu karere ka Nyarugenge Nyamirambo cyangwa se Igikondo ibyo ari byose wapuresize ukavuga uti ndi ku Kinunga ndi rweza amenyo ndi ku Mumena ndi stade ndi hehe tuhage nk'abantu batatu icyo cyakivuyeho kubera ko ndagiye kibagabaga hanyuma
urankurikira none wowe meza ko atari mu Rwanda wowe meza ko atari aho avuga ko ari wowe wemeza ko ari mehe ah aromozo amubajije ngo amajwi ninde wa yose wa yaravuga ngo icyo ko ari hanze reka tuvuge ngo icyo nze nuko atari imbere mu gihugu niba ari imbere mu gihugu jo tuzabona ni cyangwa turare tubonye hanyuma popote azigaragaza nam popote nam nawe washa kugira akantu mbaza Jean Paul wenda kwaza kongera kugira kuko na njyewe ni Fabrice okay Fabrice niyo ka mwiriwe Jean Paul ndagufana cyane mu nkuru zimwe na zimwe ukunze gukora mba nawe ukurikiye cyane ni byiza okay nanjye yes urakoze cyane njye watangiye mu introduction ngusobanurira uko ikiganiro cyatangiye n'uburyo Joel Kaganda yagerageje kutuvugisha mu minota mikeya noneho arangije tubona ko we adashaka kuvuga kubera ko we yashakaga ama kwa ana sinzi yashakaga ko kufesinga Jean Paul mwe ni byamuvuzwe uyu munsi rero hakuna shida uyu munsi rero ngira ngo niba kunyumva ukanya nubwo adahari ashobora kuba yagiye nubwo adahari ntabwo nkeka ko profile tureke kwataka tureke kuvuga profile ya Rutaganda hari uyu munsi umunyarwanda yemerewe kuba ahantu hari hose ku isi arabyemerewe umunyarwanda wari wese yemerewe kuba ahantu hari hose ahubwo uyu munsi nk'uko yes ngira ngo titre nk'uko ubona ibivuga twavuga kuri Miss Rwanda Saga nubwo ikiri mu rukiko ariko noneho popote nk'umuntu wadutegurire inzu uretse gatoya ndaza kugira umuntu popote nk'umuntu waduteguriye nyiri iyi nzu turimo aka kanya ashyiraho utudomo tubiri ngo Joel Rutaganda clear the air bivuga ngo Joel Rutaganda nk'umuntu wabaye muri ntuza muri Miss Rwanda ukiriyaringa ibivugirwe noneho we amaze kugera hato aravuga ati mbere y'uko nkiriyaringa ibindi bintu byose ndashaka gukiriyaringa ibintu uwitwa Jean Paul yamvuzeho noneho rero ngiye nkaba nagira ngo wowe uko wabivuze wenda shobora kuba ari hano ubu ngubu hano habaye hari abakuriye n'indi ntuza n'indi akawugira ngo abari hano bakurikirana ibindi bibiri rekodi yose ushobora kubyumva niba ibyo wavuze ari ibintu wari uhagaze nk'umunyamakuru wemewe ugira ukuri ni verisiyo yawe uri butanu aha bose yaba ari ku gihugu yaba atari mu gihugu urakoze cyane urakoze cyane wivunika pe urakoze Fabri aho nakuye ko yaba ari inyuma y'igambana ry'ifatwa n'ifungwa rya Prescribe muri kunkurikira ndakumva Rutaganda Joel ubwe nongeye kubisubiramo bwaba ari mu buryo bwa rekodi cyangwa bw'inyandiko Rutaganda Joel ubwe niba ari uko yari ashinzwe itangazamakuru ntabwo byari bikenewe ko cyane ko ntariya amajwi ya Muheto bikekwa ko ari aya Muheto na Ishimwe Dieudonne bikekwa kuko uyu mwanya mu ifunga n'ifungurwa Ishimwe Dieudonne na Maitre Nyembo Emerine barayahakanye bikekwa ko ari aya Muheto na Ishimwe nubwo atayemera Ishimwe birakekwa ko cyangwa se uyu Rutaganda Joel niwe wayashyize hanze bwa mbere icyo ni icya mbere ikimenyetso cyari kwifashishwa n'ubushinjacyaha cyangwa se n'ubugenzacyaha mu gihe iperereza ryari rigikomeje kuri Ishimwe yahise agishyira hanze nkibaza yashyize hanze ariya amajwi kugira ngo bifashe kibe cyangwa kugira ngo bimugushe mu cyobo yari arimo icyo ni icya mbere cya kabiri inkuru ya mbere abanyarwanda bari imbere mu gihugu bayibonye ku kinyamakuru cyitwa igihe akadomo com ariko inkuru ya mbere ya Ishimwe Dieudonne yanditswe n'ikinyamakuru BBC sinzi niba muri kunkurikira BBC ni ikinyamakuru gahuza ku ruhande rw'ikirundi n'ikinyarwanda ukiyobora mu buryo bw'aba editor yaratuyoboye twese abenshi muramuzi Sanda Cyuzuzo ni umunyamakuru wa BBC akaba ari na chief editor muri aka karere k'ibiyaga bigari ariko wandika uyu musore cyangwa se uyu mugabo Rutaganda Joel niwe wamuhaye ubwinu reka mvuge gutyo mwese ndabona mukiri batoya niba mwafashe titre yitwa Saga hano ubwo narimo asomye title yafashe ubwinu
yafashe ifatwa n'ifungwa rya Ishimwe ari hasamba n'umunyamakuru ntabwo yari muhaye nk'ishuti ariko n'umunyamakuru wa BBC kugira ngo breaking rero twibaza yahaye samba chief editor wa BBC kugira ngo arekure inkuru yuko kidafunze kugira ngo bimufashe kida birashoboka ko yashoboraga kubazwa na ribu akarinda arekurwa tutanamenye ko afunze ariko nyuma yaho BBC yandikiye igihe kikandika ribu yahise yemeza ko afunze reka mbe ngarukirije aha kuri iki kubera ko iperereza kuri Ishimwe rigikomeje ubushinjacyaha ariko bwatangaje niyo mpamvu yahawe iminsi 30 ejo tutazaregwa icyaha nk'icyo Miss Iradukunda Elsa yarezwe mu minsi yashize cyo kubangamira iperereza ry'inzego zifite ububasha ariko ntekereza ko bari kuri uru rubuga mwese muri hejuru y'imyaka 18 icyo ni icya mbere cya kabiri nta perereza kakanya nari nica bajijwe ikibazo nabajijwe na Popote ndetse na Fabrice cyaho nkeka ko uyu muhungu cyangwa se uyu mugabo Rutaganda Joel yaba yaragambaniye Ishimwe Dieudonné alias Kim none se Jean Paul yes urumva n'ubundi mu bintu uvuze ngo niwe washyize hanze amajwi ari amajwi nyine n'abantu bose bagiye bumva like none se byo ni ibintu uhagazeho cyangwa ni ibintu wumvise bavuga kubera ko icya mbere amajwi mu bantu bumvikanamo abantu babiri kandi muri abo bantu babiri bumvikanamo ntabwo Joel arimo sibyo ndavuga ngo ntabwo arimo nabihamye gutyo kubera ko ndamuzi ukuntu avuga ndakuzi muri iriya voice note niba ari voice note niba ari iki ari amajwi ntazwi rya Joel ririmo none Joel ayo majwi byagenze bite ngo ayabone ayashyire hanze ibyo urishobora ko ariwe wabishyize hanze cyangwa nabyo ni ukubikeka none ntabwo ari ugukeka aya majwi niba muheto yarafashe amajwi Preside akayaha Joel bivugwa ko uyu mu minsi wabaye iminsi Rwanda 2022 afitanye amasano ya bugufi umwe ni onkere umwe ni umwishywa wundi umwishywa ni muheto biroroshye ko muheto yaha amajwi nyirarume kugira ngo anyanyagize umuceri simvuga mushaka dukoresha za silenge ariko nta nubwo ari silenge niba yasabye ko nza hano nabwire na muheto azi nabwire na jorozi ariko niba atari ngombwa ko baza reka tuvuge ngo si ngombwa ko uwitwa Popote yemera ko iryo mvuze ari ukuri ijana ku ijana ariko nabigosore ashake n'ikizima hanyuma Joel arimo kukumva nitugira amahirwe arimo kugerageza kwikonekta ngo aze ariko arimo kukumva ariko metode ya ndi namuhaye na mike ariko mbere yo kugira ngo asubize niba yumvise Jean Paul mbere yo kugira ngo asubize nawe ndamubaza ntabwo nzi ibyo yavuze kuko uyu munsi umuhoste ni Joel buretse gatoye ibyo yavuze uza twakubwiye ko twakoze introduction tuvuga ko Joel yaje aravuga ati mbere yo kugira ngo agire icyo avuga nje ari uko uhari bakabanza kukubaza neza ibyo wamuvuzeho na gihamyo bifite iki nunze rero mu byo host wacu avuze akubajije yarabajije ati ibijyanye na communication ni ashuwa ubifite washarenti ubifite ariko uragisubije uvuze ko ni ibintu ukeka bitewe n'amasano bitewe n'impamvu zimwe cyangwa izindi ndashaka kugira ngo ubungubu niba nta kindi kintu ugira uri bwongeraho ufunge mike Joel wafunge mike ye naho ufunge mike noneho aze kugira wenda ibyo akubaza niba yari arahari yagukurikiye yanagukurikiranye aze kugira ibyo akubaza kugira ngo tuganire nk'imfura nari nta guhangana kurimo murakoze ko kidashobora gusohoka muri gereza bisikane n'abandi bayijyamo niba koko ari mu gihugu imbere hanyuma ikindi cyo kuba mvuze ko uyu musore mu bihe bimwe cyangwa ibindi yakoresheje inzu yanjye ubwo ni iki ko nta hantu byanditse mu nzego zibifitiye ububasha ubwo ni iki niba ntarabiri pokins rero byihorere iyo ribu n'izindi nzego ushobora gukurikiranwa yenda barabikurikirana ni nayo ryo perereza ry'ubushinjacyaha ry'uyu munsi ikibazo cyanjye ni gute
Joeri yagira uruhare mu gutanga Prince Kid kandi nawe azi ibyo yakoze bimushobora kubuguze wenda utumosheho gakeya n'ibindi wenda byinshi utashaka kuvugira hano zavugira mu rukiko ni gute yajya kumutakana ko ishobora kumugarukaho ntabwo Joeri na Jore na Muheto bari bazi ko aho bigeze aho bizagera ni nk'uko Yezu yagambaniye ni nk'uko Yuda yagambaniye Yezu azi ko Abayuda nibaza baca mu biganza nk'uko yari asanzwe abacika Yuda agiye kubona abantu baramucakiye ariyahura rero bari bazi yuko ibintu bizakorwa kwaje bikarangira kwaje rero agira ibyago umuceri wameneka ibintu bijya kabarore inzego zibyinjiramo nabo bahita babagurukana ariko ntabwo bari bazi ko nabo bashobora gukenerwa bari bazi ko ari ikintu bazamwaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi bakegukana icyo kigo nta ntambara biragaragara ko ako ntekereza ko imyumvire wari ufite ntangira byibura uri kugenda wumva agakiregeshwa gatoya ngenda numva ngenda nakurikiraga minsi Rwanda muri rusange ariko hari ibintu nk'amwe muba muzi muri kuri tele kandi ibi bintu ndi umunyamakuru utari uwa Miss Rwanda ndi umunyamakuru utaba muri show business n'iki kibazo cya Kid nakimenye kigeze mu nkiko no mu butabera abantu bavuga ko ufitanye ibibazo biri personnelle na Joeli ukaba uri mu bijyana ahantu wenda ubonye umuboneye ubonye umufatiye nyine kuvuti nanjye reka fatize imbaraga mfite kuri mikoro mbigenze gutya na gutya abo ngabo wababwira iki kugira ngo Aimable afungure mikoro agire abantu bavuga ko ufitanye nawe ibibazo ni person nababwira ko nta kibazo na kimwe ufitanye na Joeli kiri personal na kimwe ntabwo umuntu wamuha umwanya ngo azi wawe gusure najya gukora ubukwe agutumire ntagira ikibazo akugisha inama mufitanye ibibazo nta kibazo dupfa nta kintu upfa nawe nta rushanwa mwaka nta Miss Rwanda mbamo nta show business mbamo nta kibazo ufitanye nawe na kimwe waba ufitanye ikibazo n'umuntu yajya gukora ubukwe akaza wawe ukamutwerera ndashoboka wenda byabaye inyuma ariko oya abo bantu nimero yanjye popote arayizi ayibahe pasono okay. Bambaze mu by'ukuri ndababwira ariko banzire ko ntakintu ko ibintu ndi kukubaza ari byo ndi gutekereza na mesaje ndi kugira nk'umuposte winuza oya abantu bashobora gukeka abantu bashobora kumva naravuze ibi bakagira ngo ufitanye ikibazo na Joeli ntacyo mu yandi magambo ntacyo urakoze cyane nanababajwe ko yavuzwe muri iki kintu ari inshuti yanjye urakoze cyane popote hari iyi mesaje wakiriye kugira ngo duhe umwanya Aimable agire icyo atubwira ku magambo make alo yes turakumva hari mesaje wakiriye cyangwa ikindi kintu ushaka ku kuvuga kugira ngo duhe umwanya Aimable afungure mike nawe agire ibyo atubwira izo mesaje uri gusoma ndibwira ko abantu bari kuzohereza bari kubanza bakohereza hamwe bakohereza n'ahandi so izi musomye we bakubonye ko netiwake zawe ziri kuwayawaya urakoze murakoze mwo muranyumva yes turakumva nyakubaka Janvier uranyumva alo uranyumva murumva ndakumva Aimable so nge rero akantu gato nshaka kuvuga nge kabisa nk'umunyamakuru professionnelle iki kiganiro wakoze ni icyo guteza saga nyine ntabwo kiri professionnelle pe ibintu biri mu nkiko ibi ntabwo ari showbiz yandi avuga ngo umuntu ngo byagenze bitya ngo ni ibiki ngo ibintu biri mu nkiko none ibintu biri mu nkiko none amakuru simvuze ngo abantu ibintu barimo kuvugana ntabwo ari byo ibintu Jean Paul ashobora kuba avuze nibyo niki ariko iki kiganiro rwose ngiye nk'umunyamakuru professionnelle ntabwo cyari kuza kuba kumera gutya pe kirabaye ni saga nyine showbiz iramurayishyujije ariko professionally umve ko ibyo wakoze atari byo
wambwira nka nk'icyo washingiraho nuko biri mu nkiko cyangwa hari n'izindi ngero wenda wa mbere yuko nkora intervention wawe abanza kutubwira icya mbere nuko biri mu nkiko sibyo icya kabiri n'ukuntu wagitangiye ntago ukuntu nacyo mbere gitangira ukuntu Joel yaje wituma adatese ibintu barimo barakuvugaho bimenyine urumva ati bimwe bavugaho nibyo sibyo bimeze gutya urumva ntabwo nuko kuzavuga ngo anasobanure wenda umubaze wari uri mu itangazamakuru rya Miss Rwanda nk'ikintu wateguye nyine nk'umunyamakuru sibyo nyine wakizanye nka saga noneho saga iri mu rukiko urabyumva saga iri mu rukiko njye rero ndimo ndabitekereza nk'umuntu waba afite nka famiye ziri involved muri bino bintu ubwo ni ibintu bivugiyeho hano ndabyumvise binkoraho none ndimo ndibaza nka famiye kandi binkoraho nta famiye mfite muri bariya misi cyangwa ibiki noneho mise nibaza ibaze ibinimba binkozeho noneho ndibajije kuko nk'umuntu ufite amafamiye iyaba ari abandi bantu nzi bakora hano twita spaces ziri aho ngaho atari professionnel nta kibazo kiba kirimo ariko ku munyamakuru professionnel rwose ntabwo ari sawa pe umva twahiye wenda ukiri no kumva ngo utarajya urumva kuvuga ngo ibintu biri mu rukiko ugiye ukandikamo ngo website yose wafata hano mu Rwanda ukandikamo ngo Miss Rwanda for example wabona inkuru nyinshi n'ibitekerezo abantu batanzeho byinshi kandi bidakuyeho ko ikibazo kitari mu rukiko ntabwo bivuze ko ikintu kiri mu rukiko abantu badashobora kugira ikintu bakivugaho especially iyo ari ikintu kirebana n'ubuzima bw'abaturage ibintu byitwa Miss Rwanda ni ibintu nyine nk'uko bivuze abantu bagiye boherezamo abana babo hari abo bana babo ubwabo hari n'ababyeyi hari n'imiryango n'abandi bashamikiyeho n'amabizinesi n'ibindi bintu byinshi cyane ni ikintu nyine gifata ku buzima bw'abantu ntabwo rero bivuze ngo kubera ko ikintu kiri mu rukiko ngo nta wundi muturage uzongera kugira ikintu akivugaho keretse agiye kuvuga wenda ikintu runaka kiri ubwacyo gishobora kuba kigize icyaha kandi nta hantu hamwe wabona mu mategeko handitseho ko ikintu kiri mu rukiko nta muntu wemerewe kugira ikintu akivugaho that is number one number two kuba abantu bashobora kuza muri space bakavuga ibintu runaka wenda ukavuga uti bigukozeho itangazamakuru se ubundi muri rusange ugira ngo itangazamakuru inkuru y'inkuru kubera ko nta impact ifite cyangwa se kubera ko nta muntu uyibukoreho none se ubwo hazaba impanuka runaka umunyamakuru ntahitareho amakuru ngo kubera ko ngo kuvuga ko wenda habaye impanuka ngo bize gukora ku bantu kushobora gusanga hari n'abayiburiyemo n'ubuzima ariko se uzacishagamo umunyamakuru ngo ntabwo wabivugaho ngo kubera ko abaturage baza kumva iyo nkuru bize kubakoraho n'ubundi journalism is not about ko ibintu nyine bigomba kuba biri butambuke nta kintu kimwe bikoze nta kintu bisobanure hazaba umutingito wurira abantu babwira uti nibigenda gutya na gutya hazaba impanuka iyo nkuru zayitangaza hazaba imyuzure hazaba inzara hazaba amapfa hazaba iki ntabwo wavuga ko itangazamakuru riri professionnel hari itangazamakuru rikora ibintu bidafite impact cyangwa se bidafite ikintu biri buhindure ku bitari bukore ku mitima y'umuntu ubikurikiranye ikibazo cyaba ibyo bintu biri gukora ku mitima y'abantu wenda ari ibintu by'ibihimbano ariyo mpamvu n'ubundi muri kino kiganiro niba wakurikiye kuva kitangira kugeza ubu ngubu ntabwo dushaka ko umuntu akora statement ishobora kuba nta fact niba umuntu avuga ikintu ariko hakabaho no kuvuga ngo ese ibintu avuga koko nibyo ese ukumva ko ariho hari statement ariko hakabaho na counter statement kugira ngo umuntu n'umuntu ubikurikiye ataza gufata ko wenda ibintu bivuzwe ari ivanjiri ntagatifu ahubwo wenda ko ari impamvu twanagize n'amahirwe abantu baza ari babiri umwe aravuga ibi indi side ikavuga ibi ngibi undi akavuga ibi ngibi abantu bakaba bashobora kugira ukuntu bahuzamo hagati n'umuntu ubikurikiye ntatwara ibintu biri basi naho ubundi ibintu biri mu rukiko usibye n'ibi ngibi bya Miss Rwanda n'izindi manza zose zagiye zibaho ntabwo bakubwira ngo ikintu kiri mu rukiko ngo nta muntu wemerewe kukivugaho keretse wenda ugiye hari nk'ingingo runaka mu mategeko ugiye kwica ariko ngira ngo ni inkuru zimaze gukorwa kuri Miss Rwanda n'amastatements n'abandi bose bakozeho ibiganiro itangazamakuru rero uvuze ngo uzajya ukora wenda ngo ubwo wajya like ngo nuko wajya ukora ubwo nawe waba uba interested mu gusoma inkuru y'umuntu wavutse ariko udashobora wenda gusoma inkuru y'umuntu wapfuye cyangwa ukumva ko itangazamakuru rizajya rivuga ku bantu bapfuye bavutse ariko abapfuye cyangwa se niba ari abateye imbere ntibavuge ariko abahombye ntibavuge niba ari abarwaye ntibavugwe havugwe abakize ubwo sinzi niba nawe mu by'ukuri wenda wavuga uti itangazamakuru ngewe nkunda ni cya gihe baba bavuze wenda koperative yesheje ariko batazavuga kuri koperative yahombye sinzi rero niba ari gutyo wakumva ndasaba ijambo ubundi itegeko ingingo niba ari 123
ikintu cyose kiri mu rukiko ntabwo cyemerewe kugikoraho debate rero yose kuko bishobora kuyobya ubutabera ariko soza kuri iki kintu ibyabaye muri Saga ya Miss Rwanda biraturuka ku makimbirane aturuka ku mafaranga Rutaganda Joel yashatse kubaho ubuzima nk'ubwa miliyoni 200 kandi abaho ubuzima nk'ubwacu twese ntabwo nta muntu wa nta mwana ukura ngo ahite yuzura ingobyi kugira ngo uyu munsi kidaba afite ubuzima bayemo afite ukuntu yapfundikanyije ibintu bye abigeraho rero kubona bayeho ubuzima nawe ugashaka fotokopi y'ubwe ariko ugashaka kubigeraho utabiharaniye nicyo kintu cyateje ibibazo byose none se ubundi yari kuba afite vila afite White House ntavuze mu minsi ishize twagiye gusura akajya gutira inyubako z'abajene rero ni ikibazo cya Rutaganda n'abandi bajene barakigira kwisimbukuruza abana b'abakobwa bategura ubukwe wamubwira ngo kuza gusaba tuzaze wanya ati nakodesheje apartment wagiye wanya aho ukomoka niba ari inzu y'ibyatsi abantu bakajya mu rutoki bakagusaba bakaguka ikibazo cya Joel ni ikibazo cyo kwifuza no gushaka ko ubuzima buri class gutira imodoka kugenda mu modoka itari yawe yewe niba ntega moto niba afite imodoka ndayifite niba popota afite imodoka niyo kumugira ifite Jean Paul kubera ko Joel adahari rwose sinzi urambabarira ntabwo nzi niba adahari kuko nanjye nza ntabwo nari nzi ko ahari ariko nzi hano ko muri inshuti ze muzabimubwira ushobora gusoza uvuga ngo ibi byose birakomoka kuki birakomoka gushaka kubaho ubuzima butari ubwacu ubu ngiye kurira imodoka ya Clarisse oya ubu nawe ufite uruhande ubogamiyemo njyewe ubuzima Clarisse abamo umunyamakuru wa BNB ndi kubona hano ku rubuga ngiye kubwifuza ntaba ngiye gukora icyaha kuko abaho ubuzima buri Clarisse bwiza kugira ngo nzabigereho bishobora kuntwara imyaka 10 rero iki nicyo kibazo cyabaye mwo gushakirana kure na kide nagira amahirwe agakatirwa agasoza ibihano ibiganiro azahabwa azagaruka ko ibintu bye byazambye kuko bashatse kwifuza ikigo cye mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugira ngo nabo kibazamurire umuntu ave Kimironko ave Kibagabaga ajye Nyarutarama rero Mr. Fabrice bavuze ko utari umunyamakuru wegira amarangamutima muri iki kintu icya kabiri ureka ubutabera bukora akazi kabwo niba ibyabaye hari n'ibyaha inzego zibishinzwe zizabigenza zikora akazi kabo se iyo yesu urakoze cyane ukoze Jean Paul ngiye cyo narimvuze burya iyo ibyo bintu biri personal umuntu ataha ibiki byose nkeka ko byari kwata ku muntu turimo tuvuga wenda ikintu kiri rupange ntabwo twataka icyaha cyo gusebereza umuntu ku mbuga nkoranyambaga harimo na Jaras n'izindi ni icyaha utangira mu bugenzacyaha RIB ugakurikirana icyo kintu wibuke ko hari umuntu wanyandikiye amubwira ngo ufite ikibazo wowe na Joel mufite ikibazo kiri pasono icyo kibazo kiri pasono cyajya muri RIB ntacyo ok urakoze cyane sasa ok kubera ok ubundi se wari uzi ko iki kiganiro cyari gusoza neza ngo Imana iduhe umugisha ngaho udusengere dutandukane popo wari ubizi papa moto na waka mbona unatinya iki kiganiro gisoze uteye isengesho oya kiganiro cyiza oya kiratigiguma no gusoza wowe na Joel mwiyunze ok Joel ntuzayirarangiye ntabwo tuziyunga twapfuye iki niba ari ibyo uzambwira ejo umva niba ari ibyo ubwo nabamuriki avuga ko namwibasiye na Tom Byabagamba yavuga ko namwibasiye n'abantu bose nkurikiranira imanza bavuga ko mbibasira hoya n'akazi hapa kazi tu si wowe ujya uvuga igiswahili Magufuli anasema hapa kazi tu bado kidogo usijare uzumva n'ibindi uzabona n'ibindi sasa iyi space ngira ngo imaze igihe kinini cyane kirenze icyo twatekerezaga yagombaga kumara amatinya kamuna siyo kogopa si niba ari kutinya niba ari iki hapo natinya sasa ariko nyine urumva sinabyiza wenda hari umuvandimwe uvuye ahangaha twahirwa avuga ngo byamukozeho n'ibiki wenda ashobora kuba ntabwo ibyo avuze abivuze mu buryo bw'amategeko
ntabwo byemewe ko ibintu biri mu butabera bikorwaho debate nk'izi. Niba umuntu umufitanye ikibazo kiri personal, nagenda atanga ikirego muri RIB akurega ikirego cyo kumuharabikira mu ruhame. Impamvu nuko ntuza yaravuze ko ngo kubera ko twakoze kino kiganiro ngo ntabwo twakabaye twagikoze ugiye no kuza no kuri like uvuze ngo case yose yatangiye kuba investigated mu mbere byose Emabre niwe ubonye uri key kutavuga ko wavuze impamvu wavuze ko nimero ye ifite umugore uri hanze mu butumwa bw'akazi oya Emabre regana we numuvandimwe nawe tugomba kumuha agaciro mu byo yavuze especially niba avuga ngo byamuguzeho uretse gato yawe urumva icyo nyine nashaka kumwumvisha no kuvuga ngo kubanga ikintu kiri mu butabera abantu bakakivugaho ntabwo bivuze ngo keretse wenda bagiye kuyobya ubutabera cyangwa se wenda bagiye kubangamira amaperereza nkuko mwabivuze kandi ndibwira ko ngo ni simbizi ko twavuga ko byo kuvuga ku kintu kiri mu butabera ngo ni ikirose president ntiyakivuzeho president ntiyavuze kuri no dossier ari kuvuga ibiki n'ibiki byose ntibabivuzeho na president ntiyakozeho commentaire ariko ukosore nta maperereza ari gukorwa hari gukorwa iperereza ahubwo se popo kuva saa moya kugeza aya masaha hafi saa tanu ku bari imbere mu gihugu wowe nk'uwateguye iki kiganiro ni icyo ukuyemo wari witeze ko kiri bugende gutya oya hajemo impinduka kubera ko first of all wenda nk'ibisobanuro twatekerezaga ko tuza kubona amakuru twatekerezaga nk'umu insider wo muri Miss Rwanda Joel ntabwo twabanye igihe kinini ngo abashe kuduha amakuru wenda umuntu atekerezaga ko yaza gukuramo especially byanaganishaga mu kureba ngo iri rushanwa ari igihe rizagarukira bizana ibiki byakosorwamo ni ibiki byakwibandwaho ni ibiki mbese abantu batamenye kubera ko yabaga mu gaseke k'amakuru hari indani so ntabwo twabanye igihe kinini kuri twavuga ku bisobanuro twari dukeneye ku bibazo byari bihari twabashije kubibona dujemema urumva nkayo wajemo n'ubundi uza uduha andi makuru ariko ntabwo twari tuzi ko uza no kuba uri muri ino space urumva nawe ibyo wavuze ntabwo twavuga ko twari tubizi ubwo twavuga ko twari byadutunguye kubera ko ntabwo twari tuzi ko uza kubivuga ubwo rero wavuga navuga ngo hari yo wenda hari ibisobanuro bike yantuza jo yaduhaye mbere yo kugenda which was okay nyuma ariko hakabaho n'ibindi nawe uje wongeraho nabyo navuga ngo na amakuru abagenda yisukiranya cyangwa aba menshi ariko atandukanye wenda nawe umuntu atekerezaga ko aza kubona ntabwo yari ko haguma nahageze byanze bikunze yagombaga kugenda kuko yarahemutse okay hanyuma ndagushimira nshimire umuvandimwe Fabrice nshimire twahirwa n'abandi bose bagiye bagira contribution muri kino kiganiro n'uwo mushiki wacu ugiye mu kanya Malaika Gapira niba nibuka neza ukuntu bamwise n'abandi bose twabanye nubwo navuga ngiye kubasezera ngende kandi ziko wowe mbere y'uko uza n'ubundi wasanze ikiganiro twagisoje ahubwo hajya habaye ikibazo cyo gufunga space gufunga space ni ukuvuga ngo ugafunga ukabona birasa naho itafungitse kandi wafunze bitewe wenda n'ikibazo cya telefone simbizi cyangwa niba ari ikibazo cy'ama network simbizi ariko iyo kiza kwa ama network n'ubu ngubu ntabwo mpa munyumva ngira ngo ni telefone wenda ubwo rero navuga mu kiganiro twagisoza si byiza ko twizimba mu magambo abantu bagasanga Chelsea PC ku banyamakuru n'abantu bari muri sare namurebye mu maso ngiye ubwanjye Priscide nta handi hantu muzi namubonye yambaye iroze sinditabira biriya bikorwa ariko imbaraga zashize mureba kuko nkora ibishoboka nkicara hafi kugira ngo nze no kureba no mu maso h'umuntu yazinze amarira mu maso ndabibona ariyumanganya azamura agapfukamunwa ahisha abanyamakuru isura ngo wenda tutabibona abanyamakuru bari bahari niba hari uri kuri space arabyibuka nasohotse mu cyumba kiburanisha nyuma y'abandi bantu umucamanza avuze ngo namwe mwicaye muhaguruka kuko nashaka gukomeza kureba imyitwarire irimo kubera muri ako kanya hafashwe icyo cyemezo abantu bari benshi urukiko abantu bahagaze kuko intebe zari zarangiye zatewemo abantu barasohoka hari ikintu Preside yavuze gikomeye avuga ko urubanza rudakwiye kubera mu muhezo yabajije ngo niba ababuranyi imyaka n'amatariki n'iminsi byarahawe kode kandi biteguye kubyubahiriza ni iki gituma bahisha umushinjacyaha ati tuzavuga dushobora no kuvuga ku byabereye muri RIB ikindi kintu Preside yavuze ati niba ari imboneza bupfura tugomba kubahiriza ibintu byagiye hanze abantu barabivuze ni iki ati abanyamakuru ibyo bavuga ni ibintu biboneye nta kuri kuba kurimo ni ibintu biraho mu by'ukuri n'ibivuga ni ibintu biraho nta kuri kurimo ibyo bintu mubyumve ko byavuzwe n'umunyamategeko kandi mu rukiko
ariko ndimo ndibaza nanakibajije mu kiganiro nakoze kuri iyo link bari bubashe kuyikanda bakacyumva. Ese hano mu rukiko harimo ikihe gitutu? Uko umwe twari tuzi ko ubutamanza bwigenga nta muntu ushobora kubukoresha uko byagenda kose keretse uwariye ruswa nawe kandi amategeko yo mumenya aramufunga. Ariko perezida w'urukiko rwisumbuye Nyarugenge ku itariki 30 z'uku kwezi gushize kwa 9 yakonfirmye ko ubutabera bushobora gukoreshwa n'umuntu ufite ububasha noneho byongeye niba bwarakoreshejwe na bamporiki. Muri misi Rwanda harimo ndushobora kubasumba bamporiki wakoresha n'uru rubanza rukaba mu muhezo. Gusa ndacyafite ibyiringiro ko ubutabera buzatangwa sinya niheba ku butabera ariko aho bugeze Uresikida afite ibyago byinshi by'uko azafungwa kandi umuryango mugari w'abanyarwanda ntumenye ngo yafungiwe iki icyakabiri ntumenye ngo yireguye ate icyagatatu ntitumenye ngo abakobwa bahohotewe byagenze bite kugira ngo n'abandi bakobwa baje muri Miss Rwanda cyangwa bazaza bamenye icyabaye. Ubutabera bufite ibintu bitatu: kwigisha, kumenyesha no kungura abantu amategeko kugira ngo duhunge icyaha n'igisa nacyo tukigeranyije n'ikindi. Urero kigaragara bakarangwa na byansi barakomeza babafunge kuko nta kugeza urubanza rugiye muhezo ntabwo muzi gutandukanya. Ngirani navuze ko nzabimenyera gutandukanya inkeke no gutereta. Urero uzashyira umuntu ku nkeke uzingura tereta kara baragufunga tu uzatereta umuntu ugira ngo uratereta kandi ari inkeke. None se ubuze iki inkeke bivuze ko twayumvishe mu makuru bikaba babikingiranye. Anyway, ikibazo cy'amatsiko mu gihe kindi yageraga imbere y'umucamanza muri statement yawe uvuze ko umucamanza yakoresha gato ikarishye iyo uvuze ko iteye ubwoba n'iyihe nyine. Urumva twese tumenyereye ko umucamanza ashobora kuvuga ati none se ibyo umushinjacyaha avuze wenda kubijyanye ariko to iyi karishye yayikoresheje bwa mbere ubwo umwavoka wa Preside yaratarahagera wa kabiri Preside akavuga ati niba mufite imanza nyinshi nk'uko wabivuze mucamanza mwanyemerera urubanza rwanjye rukaza kujya inyuma y'izindi kugira ngo umwavoka wanjye bayahageze arajambwa ngo mwasomye ko mugomba kuburana saa 2 n'igice kugeza saa 3 nta bindi nshaka kumva uraburana ntuburana. Noneho akabivuga mu buryo sinzi ngira ngo ntabwo ndimo kuvuga muri to yavugagamo biteye ubwoba sinkubeshye byanteye n'ubwoba ngira ngo babonye ikiganiro cyacu cya kabiri cyavuga kuri Preside kibanziriza kubwira abantu ko baje kitari iyi link. Ibyo bintu nabivuzemo mvuga ngo hari to amagambo akarishye mucamanza arimo akoresha nkagira ubwoba ariko mu bwigenge bwe ashobora kuba ariyo mvugo ye nk'uko nanjye hari uburyo mvugamo abantu bakumva mvuga nabi abandi bakumva ari neza. Ariko ikintu gihari ni uko dutegereje ubutabera n'abanyamakuru bamaze imyaka 4 bafunze iminsi 30 ubu tuvugana abagezi wabo mu rugo ndimo ndakora ikiganiro cy'uko bafungwa. Nari ngiye kukubaza ikibazo cy'amatsiko urambabarira ndakubaza nk'uri ku interview winga ubyihangane umuranesha umutwe aho hari aho uvuze ngo to yari ikarishye umucamanza imanza ze asanzwe aburanisha wari wazikurikirana ngo umenye to ye n'ubusanzwe kuko ushobora gusanga ntabwo ndazikurikirana ariko hari mu bacamanza tumvuga nanjye navuze ngo ashobora kuba ariko avuga ariko toye nayumvise iteye ubwoba niba wanyumvise muri statement yanjye. Beka ndakumva mabuja nuko nabonye kesi nuko uru rubanza rurimo ibintu bicurikiranyije harimo abantu barengana harimo hashobora kuba harimo n'abahohotewe ariko ibi bintu byose ni imvange ku buryo bagiye kubirobanura mu buryo bwabo biherereye mu mwijima hatari itoroshe bizagorana ko bashobora kubisobekeranya ariko amahitamo yabo afite agaciro kuko ashingiye ku mategeko kurusha uko mbyifuza cyangwa undi nkanjye cyangwa uko mbivuga nk'umunyamakuru genda bivuga nk'umunyamakuru wari kuri Philippe n'ubwo buryo nabibonyemo. Tubwire kuri iriya hoteli isigaye ibera munuza iriya hoteli irimo ibintu byose nge nta nubwo mvuga ko ikibazo ari hoteli ikibazo ntabwo ari hoteli kuko nawe ugiye wafatayo icyuma
ahubwo ndimo ndibaza abafata ibyumba muri iriya hoteli kuki ariyo bizera kurusha izindi cyangwa n'ahandi ziriyo nuko hari ariho haberere operasiyo simusiga yahitanye state minister ni wowe waduhaye amakuru ni amakuru yo kwa Rwanda nyine none ijambo bazimbama wenda wari uri kuri tele mumbabarire kubata mu ijambo muranyemera ntago nje gusubiza ibibazo bijyanye n'ikibazo gihari mwakora deba mukurikije uko amakuru yatambutse ku binyamakuru bitandukanye nuko mwumvishe iki kibazo gitangira sinzi niba space karangwa yayikoze ashaka ko nza hano umuntu wese witabiriye space kugira ngo abone uko mbaze ibibazo mana yangire kabisobanuke space nago yakozwe kugira ngo tukubaze ibibazo bitandukanye nge nagira ngo numve thoughts ariko nagira ngo abantu wenda bakurikiranye ariko ntandwe abantu bamenya amakuru kugiye wenda cyangwa bayakurikiranire kugiye ko twese tuyafata tuyabonye niyo mpamvu nashyize simbizi na muri kubona link ya YouTube video ya Scovia nashyize kuri dashboard ariko igihari cyo nuko nagira ngo tubiganireho yaba ibyo ngibyo wari usobanuye birambuye ry'uburyo urubanza rwa Prince Kids byagenze cyangwa iby'icyo cyumba cya Hotel Grand Legacy ngira icyo cyananunguye by the way ukuntu icyumba kijyamo abakomeye bose usanga ameze nk'aho bari kugura but nawe wamugarutseho mu kiganiro cyawe uri kuvuga kese yabayeho ye ariko sinzi impamvu ni kumuha microphone bikanga ariko microphone ariko Shetse niba wenda atakurikiranye ikiganiro Scofia kuza ariko nge ndi kubona bitari gukunda ko aba speak ariko speaker ariko speaker ariko ndi kubona ari speaker ongera umanure ongera umuzamure Rwanda bwasabye wahoze ashinzwe gutegura amarushanwa ya Miss Rwanda igihano cyo gupfungwa imyaka 16 no gutanga ihadabu y'imiliyoni 2 z'amafaranga y'amanyarwanda Eric bagira ubusa araduha ibindi kuri iyi nkuru Mu kiganiro cyihariye yahaye ijwi rya Amerika ku murongo wa telefone ngendanwa umwe mu bunganira mu mategeko bwana Dieudonné Ishimwe uzwi nka Prince Kidi yaduhamirije amakuru avuga ko ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwamusabye imyaka 16 y'igifungo muri gereza umunyamategeko Emerine Nyembo kandi yabwiye radio ijwi rya Amerika ko ubushinjacyaha burasaba urukiko guhanisha uregwa ihazabu ya miliyoni 2 mu mafaranga y'amanyarwanda ibi byose n'ibindi byabereye mu rubanza rwa buranishirijwe mu muhezo n'umucamanza mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kwa gatatu w'iki cyumweru afata icyemezo cyo gushyira urubanza mu muhezo umucamanza yasobanuye ko agamije kurinda umutekano w'abatanga buhamya n'abahohotewe bavuga muri uru rubanza rwa bwana Prince Kid yavuze ko abavugwa mu rubanza ari urubyiruko rw'u Rwanda rwejo rugitegereje ubuzima bufite icyizere cy'ejo hazaza yirinze ko abakobwa bavugwa muri uru rubanza bashobora kumenyekana igihe urubanza rwari kuburanishirizwa mu ruhame umucamanza yabishingiye ku cyifuzo cy'ubushinjacyaha bwasabye ko urubanza ruburanishirizwa mu muhezo nk'uko byagenze ku rwego rwa mbere gusa uruhande rw'uregwa rwo rwasabaga ko urubanza rutabera mu muhezo Ishimwe yavuze ko gushyira urubanza rwe mu muhezo bigamije guhisha abanyarwanda kuri kubivugwa mu rubanza rwe yavuze ko mu bavugwa mu rubanza rwe ariwe wa mbere bikora ku buzima bwe kuruta abandi bose avugana na radio ijwi rya Amerika umunyamategeko Emerine Nyembo yagize ati twebwe twasabye ko twunganira yaba umwere kubera ko nta bimenyetso biri mu rubanza nta mpamvu tubona ko yahanishwa iri ya myaka 16 ni hazabu ya miliyoni 2 z'amafaranga ubushinjacyaha burarega Ishimwe ibyaha byo gusaba cyangwa gukoresha ishimisha mu biriri rishingiye ku gitsina ndetse no guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina n'ibyaha ubushinjacyaha umukekaho ko yaba yarakoze mu bihe bitandukanye igihe yarashinzwe gutegura amarushanwa ya Nyampinga w'u Rwanda azwi nka Miss Rwanda abavuga muri uru rubanza n'abakobwa bagiye bitabirira iryo rushanwa mu bihe bitandukanye Ishimwe Dieudonné ahakana ibyaha akavuga ko ari umwere iri rushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda ryari ngarukamwaka riri mu marushanwa yakurikirwaga n'abatari bake mu rwego rw'imyidagaduro Kuva Ishimwe yatabwa muri yombi mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka gatangira gukurikiranwa ibyaha burana n'ubushinjacyaha iri rushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda ubutegetsi bwabaye buri hagaritse by'agateganyo hatagize igihinduka umunyamategeko umwunganira muri urubanza yadutangarije ko urukiko ruzatangaza icyemezo cyarwo ku itariki ya 28 z'uku kwezi bagira ubusa ijwi rya Amerika I Kigali tugume mu rwego rw'ubutabera ariko mu Rwanda Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ikigari rwahamije Edouard Bamporiki wari umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'urubyiruko n'umuco icyaha cya ruswa rumukatira gufungwa imyaka 4 no gutanga ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 60 Eric Bagirubusa yakurikiranye isomwa ry'uru rubanza
Byafashe iminota itari munsi ya 30 perezida w'urukiko rw'isumbuye rwa Nyarugenge asoma icyemezo ku rubanza rwa Bwana Edouard Bamporiki ku byaha burana n'ubushinjacyaha. Yaba Bamporiki abamwunganira mu mategeko n'ubushinjacyaha nta ruhande na rumwe rwari mu rukiko. Mu miburanire ubushinjacyaha bwavuze ko Bamporiki yemera ko yakiriye indonke ariko we akabyita amashimwe. Nyuma y'isesengura rishingiye ku ngingo z'amategeko, umucamanza Bwana Darufu Dahemuka yavuze ko Bamporiki nk'umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'urubyiruko n'umuco atari mu nzego zifata ibyemezo muri Ministeri y'ubucuruzi, Ministeri y'ibikorwa remezo mu bashinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali. Yavuze ko ubushinjacyaha butabashije kugaragaza ububasha Bamporiki yawe yarakoresheje mu ifungwa n'ifungurwa ry'uruganda rukora inzoga rwa Norbert Gatera na bagenzi be. Yavuze ko icyo Bamporiki yakoze ari uguhemukira inshuti ye akayikuraho umutungo wayo akoresheje iterabwoba. Yavuze ko na mbere y'urubanza Bamporiki yanditse ibaruwa yemera ko yakiriye ingeza ndonke ya Gatera amwizeza ko azamukorera ubuvugizi. Umucamanza yavuze ko asanga Bamporiki aha hamwe n'icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe amayeri. Yashingiye ku zindi manza zaciwe mu nkiko z'u Rwanda. Ku ngingo yo kumenya niba hari amafaranga y'indonke yafatiriwe mu biganza cyangwa mu mifuka bya Bamporiki, urukiko rwavuze ko yatanze amabwiriza yo kuyatera imirwi. Miliyoni 2 bazisanze mu modoka ya Vice Meya w'umujyi wa Kigali Merari Mpabwa n'amaguru andagera kuri miliyoni 3 ayabitse umukozi wa Hotel Grand Legacy. Mu magambo y'umucamanza avuga ko ibyo nta mpaka bitera kuko bigaragaza nta nkomyi ko ayo mafaranga yari mu bubasha bwa Bamporiki nubwo bataye mufatanye kuko ariwe wagenaga irengero ryayo. Ku mafaranga miliyoni 2 yiswe inzoga ya Mpabwa n'amaguru, urugiko rwavuze ko bidakwiye gutera urujijo kuko kwakira indonke bikoranwa amayeri yatuma badafatirwa mu cyuho. Rwavuze ko ahenshi mu nzego ruswa ihabwa izina ry'umuti w'ikaramu. Ku cyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite, umucamanza yavuze ko Bamporiki ibyo yabikoze byose yitwaje ko yari umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'urubyiruko n'umuco. Yavuze ko mu 2021 yafunguje Anita Uraye neza ari wari umugore wa Gatera bakamuha miliyoni 10 z'amafaranga, kandi ko uwo mugore yarakurikiranyweho ibyaha byo gutanga ruswa. Nubwo Bamporiki avuga ko ibyo byose byari amashimwe ku buvugizi yakoreraga umuryango wa Gatera, umucamanza yavuze ko umukozi wese wa leta cyangwa undi muntu ukora ikibujijwe n'itegeko abakoze icyaha. Yavuze ko Bamporiki yarazi neza ko bibujijwe kwakira impano nk'umuyobozi. Umucamanza yavuze ko naho Bamporiki yabwiye Gatera ko agiye kumuvuganira ngo umugore we abone ubutabera, yemeje ko yasabaga ko afungurwa byanze bikunze kabone nubwo yaba ari umunyacyaha. Yanzuye ko Bamporiki yakoresheje igitinyiro cye yiruka ku nzego agamije kurekuza uwari ukurikiranyweho icyaha kugira ngo bamuhe amafaranga. Ku cyaha cya mbere urukiko rwavuze ko Bamporiki yakoresheje imyanya y'icyubahiro yarimo atwara imitungo y'abandi mu buriganya. Ibi ni nabyo byamusunikiye gukora icyaha cya kabiri cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite. Umucamanza yavuze ko kwemera icyaha kwa Bamporiki kwafashwe nk'impamvu nyoroshya cyaha kuko icyo yanyuranyagaho n'ubushinjacyaha ari inyito y'icyaha cya mbere. Umucamanza yavuze ko Bamporiki yakoze ibyaha bigize impurane mbonezamugambi. Mu kumugabanyiriza ibihano, urukiko rwahanishije Bamporiki igihano cy'igifungo cy'imyaka 4 muri gereza no gutanga ihazabu ya miliyoni 60 z'amafaranga y'amanyarwanda. Yari yasabiwe imyaka 20 na miliyoni 200 ku ngingo yo kumusubikira ibihano. Umucamanza yashimangiye ko Bamporiki nk'umuntu wari umutegetsi uzi ubwenge muri Ministeri y'urubyiruko n'umuco azi indangagaciro na kirazira kumusubikira ibihano nta somo byabitanga. Bamporiki wari umaze igihe afungiwe mu rugo ari muri bake mu bategetsi bahawe ayo mahirwe byongeye ku cyaha cya ruswa. U Rwanda ruvuga ko rutazigera rwihanganiye. Aracyafite iminsi 30 yo kujira ibihano yahawe cyangwa kubyemera uko biri. Twahamagaye nyirubwite ku murongo wa telefone tugamije kumenya uko yakiriye ibihano n'icyo agiye gukurikizaho ntiyatwitaba. Bamporiki ntiyanasubije ubutumwa bugufi twamwohereje kuri telefone ye. Umwe mu bamwunganira mu mategeko yabwiye Ijwi rya Amerika ko Bamporiki ataramuha uburenganzira bwo kugira icyo atangaza ku cyemezo cy'umucamanza, bityo ko ntacyo yarenzaho. Bamporiki w'imyaka 39 y'amavuko avuga ko yinjiye mu mujyi wa Kigali mu mwaka w'ibihumbi 2000 afite ibiceri 300 by'amafaranga. Avuga ko yatangiriye ku mirimo iciriritse irimo gucukura imisarani. Nyuma y'urwo rugendo Bamporiki mu minsi yashize akiri minisitiri yatangaje ko yari amaze kuzuza miliyari y'amafaranga. Tuzakomeza gukurikirana ibijyanye n'uru rubanza. Ehe, bagira ubusa Ijwi rya Amerika i Kigali.